Bantu b'Imana rero twongeye kubashimira tubasuhuza mu izina rya Yesu Kristo ese muraho murakomeye dushimishijwe no kuba tugiye kuganira ijambo ry'Imana hamwe ijambo tubona mu butumwa bwiza kubwanditswe na Ruka ndetse tukaba dushimishijwe n'Imana yemeye yuko uyu munsi ndetse uyu mwanya tuba turi kumwe kandi kabishimishijwe nuko twagezanyaho ubutumwa bwiza tukamenya ikimana tubikiye mu ijambo ryayo ariyo magambo tugiye kurebera hamwe uyu munsi mu gitabo cy'ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Ruka igice cya 15 turahera ku murongo wawo wa 11 aya magambo mbere yo kugira ngo tuyanyuremo tuyige dushishoze dusesengure cimishwe no kubwira ko turi kwiziza imyaka 70 y'urubyiruko rwa Adventist umunsi wa 7 cyangwa se abo bita les explorateurs mu gifaransa mu kinyarwanda tukavuga se na abavumbuzi cyangwa abashakashatsi none rero tukaba dushatse kwifatanya n'urwo rubyiruko kubwiriza ubutumwa bwiza uziko icyatumye icyiciro cy'abaje yakibaho nuko bagomba kubwiriza ubutumwa bwiza kera batangiye bitwa MV missionnaire volontaire abo ngabo rero akaba ari bo baje kuvukamo gukomokamo icyiciro cyitwa abajia cyangwa se iki abana cyangwa se urubyiruko rw'umunsi wa 7 abo ngabo akaba bagiye kubwiriza ubutumwa bwiza uyu munsi rero amagambo yacu tugiye kwiga akaba avuga ngo nawe nushaka ukagaruka urasanga mbabazi agutegereje dusenge uhimbazwe mana yacu ituyaheraho mu ijuru waradukunze uraturema ndetse utugira abana babize n'ariya rihabwa icyubahiro aya masaha rero ubwo tugiye kubumbura ijambo ryawe tugusaba ko umwuka wawe yaza akatwongorera akatwigisha ibyo ushaka ndetse natwe tukamenya aho twaguye tukamenya n'uburyo tugomba kukugarukira ubwo uzaza tuzagusanganira twishime utubare ibyaha n'ibicumuro no gukiranirwa kugira ngo natwe dukomeze tube se abaragwa b'ubwami bw'ijuru maze mwami ubwo tuzimana ingoma yawe twese tuzahimbaza izina ryawe urakoze cyane kugiye kutwigisha binyuriye mu jambo ryawe natwe twiteguye gutega amatwi n'imitima yacu turagusaba ngo ubashe kwitegurira kwakira ibyo twigisha mu izina rya Yesu ahangaha ni ubutumwa bwiza hari byinshi bijya byandikwa mu bitabo cyangwa se muri Bibiliya no mu bindi bitabo byaba nk'ibitabo by'umwuka buhanuzi ariko aho ngaho abantu benshi babisoma ntibabisobanukirwe kuko babisoma mu mubiri ahangaha rero nkaba nifuje yuko twabasha kwigira hamwe iki gitekerezo aho batubwira muri Ruka 15 duhere ku murongo wa 11 turagenda dukomeze tugeze ku murongo waho wa 32 murongo wa 11 harava ngo kandi arababwira ati hariho umuntu wari ufite abahungu babiri umuhererezi abwira se ati data mumugabane w'ibintu unkwiriye nuko agabanya amatungo ye ahangaha Yesu yari amaze kwigisha byinshi uturutse ruguru urasanga yarigishije kubyerekeranye n'umuntu umubyeyi wari umaze gutakaza igice ibice 10 by'ifeza arabishaka arabibona ndetse ukomeje urasanga n'ahandi uhereye ku murongo waho wa mbere urasanga cyangwa se ku murongo wa gatatu urasanga yaravuze umugani werekeje ku muntu wari ufite intama 100 aho ngaho intama imwe yarazimiye ariko bigeze nyuma arayibona ibyishimo byabaye byinshi niho rero yakomeje gusongeramo atubwira muri uyu murongo wa 11 ko hariho umugabo wari ufite abana babiri ndakeka kuvugira abana babiri ahangaha twabita abahungu cyangwa se uko bibiri tubwira nuko itubwiye ni abana babiri ntago itubwiye mbese ni batatu cyangwa bane hoya ni babiri ubwo hari icyo yari ishatse kwerekezaho yukurikije muri isi yacu ibintu bigenda ari bibiri bibiri hari ukuri hari ikinyoma hari ukubumu gitsina gabo sase hari kuba gitsina gore hari ukwemera ukuri hari ukwemera ikinyoma ibintu byose bigenda ari bibiri bibiri none wowe uratekereza iki ahangaho uyu muntu ntabwo bamuhaye izina
ntabwo izina rye rivugitse yewe nabo bana babiri nta n'umwe izina rivugitse ariko icyo batubwiye nuko umwe muri bo umuherereze cyangwa se bucura aragenda abwira se mu mugabane wanjye uyu mugabane ni mugabane ki nuko uvuga hayarari na marenga ya bibiliya imana ijya kure mu muntu yamushize ahantu heza aho umuntu yarashaka yagombaga kubaho mu buzima bwiza yewe dufashe icyitegerezo tukareba nka Eden uko yari iremwe twasanga Adamu yarashizwe ahantu heza ahantu hakomeye ahantu h'icyubahiro ahantu yagombaga kuba mu mana adakore ibindi ndetse bigera igihe Adamu yishimira ubuzima yari arimo ariko haje kuvuka ikibazo ikibazo cyavutse nuko cyavuka no kuri wowe wowe unyumva Imana yifuza kuba mu byiza iyo usomye igitabo cya Madam White igitabo cyitwa uburezi kiravuga ngo igihe cyose Imana yashakaga ibyiza ku muntu Satani we yifuzaga ko yarimbura uwo muntu bigeze igihe Satani aragenda yobya Adamu natwe twese aratuyobya tuva mu nzira bigerige dushaka Imana turabwira ngo Mana duhereze umugabane wacu turagiye iby'Imana yatwigishaga tubona ko duhaze iby'Imana yatwigishaga tubona ko nta kindi tugomba kwiyongeraho twifuza ubwo kujya kure muri 13 iminsi mikishize umuhererezi ateranya ibintu bye byose aragenda ajya mu gihugu cya kure yayisha ibintu bye ubugoryi bwe aragenda umuntu ava mu maboko y'Imana aragenda ajya kure mu gihugu cya kure bavuze nihe iyo dusemye rwa kabiri rw'abakorinto igice cya gatanu umurongo wa gatandatu tubwira ngo iki gihugu cya kure haratubwira ngo umurongo wa gatandatu nicyo gituma dukomera mu mutima iteka kandi tukamenya yuko iyo turi iwacu mu mubiri tuba dutuye kure y'umwami wacu ni ukuvuga igihugu cya kure ni igihe uvuye mu by'umwuka ukajya mu by'umubiri ukumva ko ukomeye ugomba kuzuza iby'irari ry'umubiri rikubwiye ukumva ko ugomba gukora iby'Imana ikubwiye ukabaho uko ushaka kugira ngo ube uko Imana ishaka nawe aragenda ajya mu gihugu cya kure agezeyo ibyo yari yarahawe umunani we wose aragenda arawurangiza arawutsemba awushyira se mu bintu yemwe bidafatika yanywe inzoga arasambana ariba yemwe aratukana arasebanya akora n'ibindi birenze kwemera bantu b'Imana mureba ikibazo mbese aho ngaho utuye wowe uri kumwe n'Imana cyangwa uri mu gihugu cya kure aho utuye wumva ko umwuka wera avuga ukamwumva Adamu yavuye aho Imana yamubwiraga kumva ajya aho ahatumvaga ijwi ry'Imana rimwongorera kuko iyo umaze kugera mu cyaha nawe unyumva nawe undeba iyo umaze kugera mu cyaha igikurikiraho nuko iby'Imana ivuga byose utabyumva icyakurikiraho ni igiki umurongo waho wa 14 abimaze byose inzara nyinshi iratera muri icyo gihugu atangira gukena aragenda ahakwa ku muntu wo muri icyo gihugu amwohereza mu gikingi cye kugira ngo kuragira ingurube yifuza guhazwa n'ibyizo ngurube zaryaga ariko ntihagira ubimuha umwana ararebye navuye iwacu ndagiye ahageze inzara iramukubise yemwe inzara iratera si ubwa mbere muri biri abavuze inzara ujye mu gitabo cy'itangiriro cya 12 wasanga mu gihugu Aburahamu yabayemo inzara yarateye ajya gushaka ibyo kurya ndetse ikibazo aramanuka ajya kubishakira ahabi ajya muri Misiri ajya mu Egiputa yisoma mu buhanuzi bisobanura isi yumva ko yagendana n'irari ry'isi uyu mwana nawe kugira ngo agaruke kwa se aragenda ashaka akazi agashaka ku muntu wo muri icyo gihugu uwo muntu yarinde uwo muntu na uko nakubwiye tugitangira ntabwo aba bantu Bibiliya ibavuza amazina ari byo bigaragaza ko ari amarenga ya Bibiliya aba bantu umwe ni Imana undi ni Satani
umuntu aragenda yikura mu mana, amaze kwikura mu mana ibyo yashakaga ntiyabakibibona, aba aragiye yishira muri Satani. Satani nawe engenda nguhoka akazi umurimo yamuhaye, nta murimo Satani atanga woroshe, ntibibaho. Abantu benshi bagenda bajya mu bya Satani, ndakeka ntashidikanya ko nawe uhuri nimba warigeze kubijyamo wabonye ko bigoye. Hari benshi twumva ngo bagikuzimu, abo ngabo bagenda bafite ibyo babategeka gukora, bagenda bagihabwa amahame, uragendera kuri ibi, uragendera kuri ibi, ariko Imana nta rusurcyo. Iyo iguhaye agakiza k'ubuntu, ariko kwa Satani nimba ushaka kugira icyo ubona, hari ibyo uratakaza. Hari benshi twumva ngo bamwe batakaje ababyeyi babo, cyangwa se yatanze umwana we, cyangwa se atanga mwene nyina kugira ngo agire icyo ageraho. Bantu b'Imana, Satani si mwiza, Satani aragoye. Umwana aragenda ahabwa umurimo, umurimo wo kuragira ingurube. Kuki ari ingurube zivugitse mu matungo azira mabi kandi yangwa n'abantu benshi ni ingurube. Maze aragenda amushira mu ngurube. Ingurube Bibiliya tubwira ngo nta muntu ugomba gukora no ku ntumbi yayo, kuko ni ikizira. Ndetse umwuka w'abantu uvuga ko ingurube ni ikiremwa kiguma mu mwanda, ni ikiremwa kibaho gusa ikidukorera isuku, ariko ntiza n'isuku urebye neza, ahubwo iragenda yongera umwanda mu yindi myanda. Maze aragenda aragira ingurube, agezeyo umurimo urakomera. Yifuzaga guhazwa n'ibyiza ngurube zishize, ariko si byarashobotse. Oya, ntiyabibonaga. Kwa Satani ntacyo wabonayo. Kwa Satani nukomeza kwicara ntacyo uzigera ubona, isi ntakizaguha. Twebwe tugomba kuba mu mwami Imana, kuko iyo hirya tugiye si heza. Iyo hirya turi kwirukankira ntabwo hakwiriye, ahubwo hakwiriye ni mu Mana. Ese nawe uremera kugaruka ukaza ugasanga umwami Imana? Nuko yifuza guhazwa n'ibyiza ngurube zaryaga, ariko ntihagira ubimuha. Nuko yisubiyeho, aho ndagira ngo uhumve neza. Wa muhungu aragiye asabye umurimo, yagiraga ko nahagera ariho azabona ibimuha gutuza, akagira amahoro mu mutima, ariko ntiyayabonye. Yagize ko arabona inzara irashira, ntiyayibonye. Inzara ikomeza kuba nyinshi, ashaka ibyo kurya arabibura, kuko aho yagiye nta biryo byari bihari, aho yavuye byari bihari, aho yagiye arabibura. Nawe wagiye aho waba warigeze urangiza ibibazo byawe? Hari benshi bajya kunywa inzoga bakavuga ngo ni ukugira turangize ibibazo dufite. Ikibazo, ibyo bibazo byawe byararangiye cyangwa byariyongereye? Hari abandi babura urubyaro bakavuga ngo bagiye gushaka amasengesho. Mbese aho wagiye, urwo rubyaro wararubonye, wararubuze? Hari benshi bagiye ngo bagiye kuvurwa indwara, indwara zibabanye nyinshi, ndetse baragenda ngo babaha amazi y'umugisha. Ayo ntari amazi y'umugisha, ahubwo ni amazi y'umuvumo. Iyo yashize iwawe ukayanywa, uba wiyongereye amadayimoni muri wowe, kandi ayo madayimoni aragenda akagukorera ibintu bitari byiza. Ubaho utagira umutekano, ubaho utagira amahoro, ubaho buri teka ufite ubwoba, ubona ko Imana yagutaye, kuko Satani ntiyifuza kumuva iruhande. Nuko yisubiyeho yaribwira ati, abagaragu ba data ni benshi kandi bahazwa n'imitima bakayisigaza, aho njye inzara insinze hano. Aragenda yavuye mu torero ry'ukuri, aragenda agiye amatorero yo kubesha ibinyoma, baragenda bamucurangira amakorasi, aragenda bamuvugiriza ingoma, aragenda indirimbo n'indirimbo, ko nta bibiliya biga. Maze inzara irimutsinda aho ngaho, umwuma uramufashe, umwuma uramugeretse, umuhungu abura hareba. Maze atangira kwibaza, aravuga ati,
kwa data hari imitsima myinshi, kwa data hari ibyo kurya byinshi, kwa data nta kihabuze, amazi aranyobwa, ibinyobwa byinshi birahari, ndetse nta muntu wigeze yicwa n'inzara, ahubwo n'igihari nuko barya bagasigaza. Iyo mitsima ni iyihe? Hari benshi bibaza ngo ni imitsima n'ibirayi. Oya, si ibirayi, ahubwo kuko abo bantu dusanze nabo ubwabo ari amarenga ya Bibiliya. Nawe iyi mitsima ni amarenga ya Bibiliya, ni amarenga ya Bibiliya ituzaniye kugira ngo tumenye icyo Imana ishatse kutwigisha. Iyo ugiye mu butumwa bwiza bw'ubwanditswe rero hano igice cya gatandatu uhereye ku murongo wa 35 hatubwira ko Imana yaduhaye umutima ari wo Yesu Kristo. Yesu niwe mutima. Agezeyo bagera abura umutima, abura ubutumwa bwiza bwigishijwe na Yesu Kristo, abura ubutumwa bwiza bw'Imana imuha. Ahubwo barababwira ngo muhane amahoro Yesu Kristo bagataha. Abantu bajya ku rusengero ntibibwire kubumbura Bibiliya, bagategereza ngo pasitori abe ari ubasomera. Yemwe abantu b'Imana bishwe umwuma, abantu b'Imana babuze ijambo, abantu b'Imana babuze uwabigisha, mbega akaga gakomeye. Uyu muhungu nawe yaragiye, inzara iramuhonda, inzara iramwica, abura ibyo kurya, abura uwo yasaba, abura uwo yaririra, maze yiribwira ngo ngiye kwa data. Maze kuki yagiye kwa data? Ibyaha byaramuremereye, nawe uri ibyaha birakuremereye, ibyaha bitumye ubura ubugingo bw'iteka, kandi Imana irahari. Maze muntu w'Imana, Satani amaze kumuha uwo murimo, umuhungu atangira kwibaza ko ndi kwicwa n'inzara kwa data hari ibyo kurya. Yusomye muri Yohana 16 umurongo wa 7 ngo umwuka naza azatsindisha. Ni ukuvuga ngo ngaho umwuka wera aratangiye kumubwira, aramubwira haguruka utahe. Umuhungu umurongo wa 18 aravuga ngo reka maguruke njye kwa data mubwire nti data nacumuye ku yo mu ijuru no mu maso yawe, ntibikwiriye kwitwa umwana wawe, mpambe nk'umugaragu wawe. Umwana atangira kwibwira uburyo azasaba imbabazi. We yatekerezaga ko se atamubabarira kuko ibyo yakoraga byari byinshi. Ari nawe hari igihe wageze ahantu ukavuga ngo Mana, sinzi ko nababarirwa. Hari benshi bavuga ngo ibyo nakoze ntabwo byatuma ngera mu ijuru. Ibyo ari ikijya ubwiye ni uko Imana ihari, Imana izakubabarira. Umurongo wa 20 arahaguruka ajya kwa se, agituruka kure nagira ngo unyumve ngaho, agituruka kure ise aramubona aramubabarira, arirukanka aramuhobera aramusoma. Umwana agituruka kure. Yusomye muri Zaburi, igitabo cya Zaburi muri igice cya 33 umurongo wa 18 hari amagambo meza tuhasanga. Zaburi 33 umurongo waho wa 18 haravuga ngo dore ijisho ry'Uwiteka riri kuba mwubaha, riri kubategereza imbabazi ze. Nawe nutegereza imbabazi z'Imana, ijisho ry'Imana raba riri kuri wowe. Imana iyo irakureba, aho mu busambanyi wicaye irakureba, aho mu bujururi Imana iri kukureba. Ibyo ukora byose Imana igendana nawe, ibyo ukora byose Imana iraguhamagarira, ibyo ukora byose Imana yifuza ko yabana nawe, mbese nawe urabireba. Umwana ubwo yagiturukaga kure ni ukuvuga ngo iyo uri mu mubiri Imana ibikureba, yifuza yuko wagaruka. Yesu aravuga ngo muri Matayo 11:28 aravuga ngo dore nteze amaboko, umuntu wese naza akansanga ndamuhereza iruhukiro. Mbese nawe waza kwa Yesu akakubabarira. Yesu wenyine ni utanga imbabazi. Maze akiri kure Imana iramubonye. Mu mubiri yawe huri Imana ibikureba. Iyo utekereza ibintu by'umubiri Imana ibiri kumwe nawe, iyo utekereza ibintu by'umubiri Imana ibikureba. Ariko iteze amaboko yuko wagaruka. Maze aragenda, icya mbere aragenda aramuhobera, maze kumuhobera aramusoma. Ndetse hari n'ikindi ngo yaramubabariye. Imana yiteguye kukubabarira nuza. Imana ishaka yuko wayisanga, maze ukatura ibyaha byawe nayo ikakubabarira. Maze aramusoma, amaze kumusoma
uwo mwana aramubwira ati data nacumiye kuyo mu ijuru no mu maso yanjye ntibikwiriye kwitwa umwana wawe. Iyo mwana we yumvaga mu kadakwiye kubabarirwa kuko ibyo yakoze ni byinshi, hari igihe wasambanye kuva kera ukabona utabireka uriba yewe wanze gutanga n'ibya 10 n'amaturo wanze kugira icyo ukora kugira ngo ugarukire Imana, ariko Imana iracyateza amaboko yifuza yuko wagaruka. Ariko se abwira abagaragu batawe ni murongo wa 22, ariko se abwira abagaragu bati mwihute muzane vuba umwenda uruti yindi mumwambike. Urumva amaze kumubona ari kure aramwirukankira aramusoma ku mwana yazaga, nawe nusanga ibara sanga Imana igutegereje mu nzira. Ise yahoraga hirya no hino azunguruka abaririza ese ntabwo mwabonye ku mwana wanjye. Igihe kigeze umwana arataha azimuhira ese nawe urataha. Maze ahageze umwana uko yiyumvaga asanga atari kose atekereza aravuga aramusoma, amaze kumusoma icya kabiri akurikijeho amuha umwambaro mwiza ya mu gitabo kibyayishuwe igice cya 19:8 aravonga umugeni w'umwana w'intama ariteguwe kandi yambitswe umwambaro mwiza ariyo mirimo myiza yo gukiranuka yabera. Nawe niwemera Imana irakwambika umurimo umwambaro mwiza, umwambaro w'igikundiro, umwambaro wera, umwambaro w'igitare. Yugiye muri Ezekiyeli igice cya 3:3-4 ubwo Yoshua yari ahagaze imbere ya marayika aregwa na Satani yambuwe imyambaro y'ubushwambagari yari yambaye, Imana imwambika umurimo umwambaro mwiza, imwambika umwambaro ukwiriye. Imwe yamaze amagambo ari aravuga ngo nkwambuye gukiranurwa kwawe. Nawe amasaha Imana irimo ishaka kukwambura gukiranurwa ikwambika gukiranikwa. Icya gatatu yamukoreye mumwambike n'impeta ku rutoki mumwambike impeta kuki ari impeta. Yugiye mu gitabo cya Esiteri igice cya 8 urasanga impeta zarakoraga cyane. Impeta y'umwami yabaga arimo ni kashe ye ku buryo cy'icyo yakoraga cyose yabaga yashyizeho impeta. Iryo jambo ntiribe rikuweho tena, ahubwo rikaba ari ijambo rizakomeza amwambika impeta. Ndetse muri iyo mpeta habaga harimo ishusho y'umwami. Ndakeka ku benshi babagaho ku gihe cya Mobutu hano muri Congo ikitwa Zaire. Amafaranga ya Mobutu yose y'icyo gihe wasangaga hariho ishusho ya perezida w'igihugu ariwe Mobutu Sese Seko ku kungwendo wa Zabanga. Ndetse iki cyagaragazaga ko iyo noti yemewe cyane, niyo mpamvu yamwambitse impeta irimo n'ishusho. Iyo mpeta ni impeta y'Imana, impeta y'Imana yashaka kugarusha uyu muntu yari yarazimiye bwa Adamu yacumuraga. Kuko tukimara gucumura yusomye mu gitabo cy'Abaroma igice cya 3:23 avuga kuko bose bakoze ibyaha ntibashikira ubwiza bw'Imana, twari tubwambaye tukiremwa ariko bigeze nyuma yashushe tuvaho. Aho nawe wakwemera kugaruka Imana ikakugarura mu ya shusho ishaka yuko iyo shusho yagaruka muri wowe. Maze muntu w'Imana icyakomeje nuko amaze kumwambika iyo mpeta iri kashe Imana ivugiye igaragaje ko imwemeye imugaruyemo n'ishusho yayo. Maze icyakurikiyeho iravuga uwo mugabo aravuga ngo mumwambike impeta ku rutoki n'inkweto mu birenge. Kuki ari inkweto? Inkweto zisobanura iki muri Bibiliya? Kuki uyu muntu yambitswe inkweto? Nuko giye mu gitabo cya Efeso 6:6 umurongo waho wa 14:15 haravuga ngo mukwese inkweto zanyu ari bwo butumwa bwiza. Uyu mwana akimara kugaruka yaje amenye ko Imana imukoreye ibyiza, amenye ko Imana imwakiye mu rugo. Ise yamwakiye mu rugo yagombaga kubwiriza ubutumwa bwiza bw'iby'Imana yamubwiye, yagombaga kubwiriza ubutumwa bwiza bw'iby'Imana yamukoreye.
kuko agarutse mu rugo rurimo imitsima, imitsima ikora umurimo. Yumaze kurya umutsima ryo jambo ry'Imana, nawe igikurikiyeho nuko ajye kubwiriza ubutumwa bwiza abantu bose bakabumenya. Ndetse giye muri Yohana gice cya 14:14 ngo abanyoye ku mazi y'ubugingo bose bahinduka ikidendezi, cyangwa se bahinduka isoko y'amazi y'ubugingo ku bandi. Nawe yari agomba kujya kubwiriza ubutumwa, nawe umutima wari umaze kumeneka. Muri Yesaya 57 ngo 15 ngo reba ndi kumwe n'abafite imitima imenetse. Nugira umutima umenetse, nawe Imana uzasanga ikwakire, nawe uzabwiriza ubutumwa bwiza. Maze icyakurikiyeho ngo muzane n'ikimasa kibyibushe mukibage turye twishime. Kuki ari ikimasa? Kera mu bana b'Isiraheli ibitambo byari byinshi, ariko hari igitambo cyarutaga ibindi. Ni igitambo cy'umutambyi mukuru we ubwe yakoraga, ubwo yabaga agiye gukora inshingano ze ahera cyane, rimwe mu mwaka cyane cyane niho babikoraga. Yamanzaga kwiyeza akabaga ikimasa, cya kimasa yabagaga cyari cyo gukuraho ibyaha bye. Iki kimasa ubu ngubu kigaragaza gupfa urupfu rwa Yesu Kristo rudukuraho ibyaha twakoze. Mbese nawe wemerwa ko Yesu yapfiye mu mwanya wawe, yifuza ko wabasha gukira. Nshuti udukurikira kandi nshuti ndeba, aya masaha nifuje kukubwira ko nta kintu cyose wakora Imana itagishaka. Icyo ushaka cyose nuko Imana ikikubwiye, kandi nuko nawe ugomba kugikurikiza. Bantu b'Imana, maze mu rugo barariye, bararya, baranywa, barishima. Bamaze kwishima, uwitwaga mukuru we aho no havuye ikibazo kitana gikomeye. Umwana aragiye arazimiye, aragarutse ageze mu rugo, yari yarapfuye arazutse. 25 ariko umwana we w'imfura yari mu murima. Maze kugeza kuza ageze hafi y'urugo, yumva baracuranga, ahamagara umugaragu amubaza ibyabaye ibyari byo. Warabaza ntiyemere kwinjira mu rugo, kandi yari yarasigaye mu rugo. Ariko ahangaha yanze kwinjira mu rugo. Hari igihe uba mu torero utarimo, hari igihe uba iwanyu utabayo, ukumva buri masaha uwampereza nkaye kwibera kwa runaka, abandi bakumva ko bava mu torero. Yemwe abakobwa bakifuza kujya gushaka abagabo hanze y'itorero, namwe mufite ibibazo, mumeze nk'umwana w'imfura yagumye aho ngaho ariko ataraho ngaho. Aravu yumvishe mwene nyina yaje, aho kugira yishime, aho kugira agira ibyishimo birenze kuko yaje, ahubwo ahitamo kujya kure y'Imana. Umutima wari kure, mwene se aragarutse yifuje ko yahabwa imbabazi, undi nawe kujya atanga imbabazi, ahubwo abaye umurakare, ararakaye ateje akaduruvayo. Byatumye se asohoka, araza aramubwira, mwana wanjye ibyo ntunze byose ni ibyawe. None yari yarapfuye yarazutse, arazutse turamubonye, kuki utagaruka ukazi muhira? Maze umuhungu data nakoze ibyo wambwiraga byose, nawe ubahirije itegeko ryawe, nagiye mu nzira zawe, ndetse ntabwo ntacyo ntakoze kugira ngo itorero ryawe ritere imbere, ntacyo ntakoze kugira ngo ntiwigeze umbagira. None uyu nguyu aragarutse ageze mu rugo, we yari yaragiye kure araguta, yanga kubana nawe, none aragiye ngo ubu ngubu ni ugiye kumugarura maze umubagire. Mwene se ararakara ngo kuko batamubagiye nawe ako ahamagara inshuti ze, ariko se ntiyari yarasigaye abirya. Bantu b'Imana, kababwire, hari ibibazo abantu benshi bagira bakaguma mu torero bagasura ndetse bakabwiriza, abandi bakaririmba ariko bari kure y'Imana, bakagira ngo bari aho ngaho bari kure, ahubwo bo bagakomeza bibwira ko ari bo bera. Kandi yuwise uwera umenye ko uba warimbutse. Hano hari igitabo cyitwa Umwiteguro w'imvura y'itumba, kuri paje yaho cyangwa se kuri urupapuro rwa 35 aravuga ngo Satani yananiwe kuzana amacakubiri mu bantu, abateramo umutima w'uburyarya.
uwiyita wera siwe wera. Mu bitabo byo mu ijuru harimo amazina, harimo abantu banditswemo ko ari abera, nyamara bakaba batabyiyiziho, bena busanga batibonekereza kandi badashimagiza gukiranuka kwabo. Uyu nawe arishima ngo njyewe nakomeje amategeko yawe. Ni iki cyabikubwiye? Ninde wabikugejeje ko yakomeje? Aho ngaho wicaye hari igihe wakubwira ngo wicaye neza ariko wicaye nabi. Uyu usomye mu gitabo urwambere rw'Abakorinto igice cya 10 umurongo wawo 12 ngo uwibwira ko ahagaze aririnda atagwa. Uyu nawe yibwiraga ko ahagaze ariko yaraguye bikabije. Urebye neza ahubwo wasanga yari we wazimiye, undi wo bategera ko yazimiye ubwo akaba ari we wagarutse hafi y'ababyeyi. Mbese weho ntabwo uri ahantu wewe ubwira waragarutse kandi uri kure, ntabwo uri ahantu hahandi ugenda ukumva udashaka no kumva ukuri, ukumva udashaka kubwirizwa. Abandi barabwirizwa bakarakara, abandi babwirwa ibyaha byabo aho kugira bishime, ahubwo bagahitamo kurakara. Muntu w'Imana ushaka wakwihana, aya masaha na masaha kugira ngo ugarukire Imana. Hari igihe utekereza wasangaje bikubereye ikibazo, hari igihe utekereza wasangaje bikoreje kure, ariko uyu munsi ni wemera amafuti yawe, ukemera ibyaha byawe, ukagarukira Imana, urasanga Imana igutegereje. Mwami Imana iri kumwe nawe, ifuza ko wava mu busambanyi waruri. Ibuka Adamu ubwo yaragiye kure Imana, Imana yaje kumushakira mbwira Adamu urihe? Nawe aya masaha Imana iraguhamagara urihe? Aya masaha waraye mu busambanyi, waraye utukana, waraye usebanya, waraye yewe urwana, waraye ukubita umugore, waraye mu bintu bidafatika, wirukanye inyuma y'udukobwa, ukora amahano menshi, wumva ko uri uwera ariko uri umunyabyaha. Nta kindi Imana ishaka uretse ko wakizwa. Kuba mu itorero ufite umutima udahinduka ntacyo bizakumarira. Uyu nawe yabaye aho ngaho, yararyaga ariko nta kintu byamumariye, yarahagaga ariko guhaga kwe hubwo bimujyana kure. Yibera nka wa mupfapfa wo muriruka, wabonye ahinze yeje ngo mutima wajye gendurye wishime. Uyu nawe yarishimaga ariko atishimiye mu mwami. Muri Yeremiya haravuga ngo abishima nibishime yuko bafite imbaraga zabo, ahubwo bishime ibishimire ko bamenywe mu ijuru. Nawe nimba utazwi mu ijuru, nimba utamenyekanye mu ijuru, umenye ko ntacyo uri cyo. Hari igihe waririmba ariko waragiye kure, hari igihe ubwirwa iby'umwuka ukabona yuko abakubwiriza barimo bakubwira ibitari byo, cyangwa se ukabona ko bari kumwe binjira mu buzima bwawe. Ariko umuntu w'Imana ntacyo nakubwira gukora uretse icyo ngicyo, nuko wagarukira Imana. Imana iteze amaboko, dore mpagaze ku rugi ndakomanga, niko birivuga. Uwumva ijwi ryanjye agakingura nzinjiriwe. Yesu yifuza kujya mutima wawe. Abantu benshi bagaragaza ko batihanye ni babandi usanga umuntu arihana yamara kwihana aho kugira bishimire yuko bihanye, ahubwo bagatangira bakavuze ngo he na runaka nawe ngo nura nawe si yakizwa ngo nabwo babatijwe da. Ayo magambo ugenda uvuga, Imana igenda yose iyashira ku rutonde. Igihe kimwe uzabibazwa, igihe kimwe uzabigenderamo. Imana ubwo izaba iri kukubaza, Imana ubwo izaba yagukuye mu gitabo cy'ubugingo, niwe uzamenya ko ibintu byose bishoboka. Aya masaha ni amasaha yo kwihana. Niba hari umuntu wumvaga ko utishimira yuko yakwihana, umenye ko iki gihe ari cyo gihe cyiza cyo kwihana ukagarukira Imana. Imana ikomeze igufashe, kandi Imana ikomeze ikwereka ukuri kwayo. Ntukamere nk'uyu mwana w'umurakare, ahubwo uzaba umwana wumva ukuri akagaruka. Iyo ageze yakumva yuko akeneye ubuzima bw'iteka, akumva yuko akeneye ko Imana yamufasha, akumva yuko akeneye ko Imana yamurinda, akeneye kumva ko ahari atihagije, ahubwo ko ari Imana imubeshaho. Nawe niwifuza aya magambo,
ukumva ko byose bidashoboka utari kumwe n'Imana. Imana iraba yiteguye kukwakira. Reba Mbabazi ari hafi yawe. Nushaka kugaruka urasanga Mbabazi akigutegereje. Na naya masaha Mbabazi aragutegereje. Ubwo wumvira ijwi, ubwo wumva aya magambo, uyu mwanya ni ikigisho cyawe. Hari uyu munsi wari uyu munsi, ejo akaba utakiriho. Ni aya niyo masaha yo kwihana. Yusemye mu rwa kabiri rw'Abakorinto igice ya gatandatu. Ngo umunsi wagakiza kawe n'uyu. Ntabwo ejo, ejo naha abandi. Nawe uyu munsi wagarukira Imana. Mbese ahuri wakwemera tugasenga, Imana ikagufasha maze umunsi umwe ukazibona uri mu bwami bwo mu ijuru. Twese dusangira n'Imana Data wa twese. Nimba ari icyo kivuzo cyawe, urema hamwe ahuri, cyangwa se niba uhagaze wicishe bugufi, niba upfukamye na upfukame, n'undi wese ahari yicishe bugufi maze dusenga Imana. Urakoze Mana nziza kukuduhaye ukuri kwawe. Utweretse yuko tugomba kugushakisha muri byose, tukiyumva ko tugomba kuba hafi yawe, tukumva yuko tugomba kubana nawe mu bintu byose, kandi tukumva yuko twebwe ubwacu tutihagije, ahubwo yuko imbaraga yawe ari idukiza. Ubane natwe muri byose. Uyu muntu uwo ahangaha upfukamye, aba bose bari kumvira ijambo ryawe, bifuza yuko mwami wakiza imitima yabo, bifuza yuko mwami wabana nabo mu makene yabo, mu bibazo byose banyuramo, yumva yuko yakugarukira, ariko akabijwiri musubiza inyuma. Mana nagusabyira ijwi ubashe kuri mukiza, maze yumva ijwi ryawe ryiza rimwongorera ngo mwana wanjye ndakwakiriye. Aya masaha umugezeho umuburo wawe, yumva umwuka wera mwongorera mutima yuko nawe yemewe nkawe. Ntiyibone ko ari mu byaha byinshi ko atababarirwa, ahubwo akugarukire abone ko ibyaha byose yabibabarirwa abayabyishimiye. Mwami mwiza, ngusabye yuko wamukorera ibyo ushaka, maze nawe akomeza kitwa umwana wawe. Mbikwambaje mu izina rya Yesu, amina.